Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma nabazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV utaha mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha abafite ibyifuzo Imana ibisubize Imana ibahe igisubizo abarwaye Imana ibakize mu izina rya Yesu tujye gusoma ijambo ry'Imana tubonane no mu butumwa bwiza bwandikiwe uko bwanditswe na Yohana ariko dushobora no kwifashisha uko bwanditswe na Luka na hose bigenda byuzuzanya reka dusenge Imana Mwami Yesu tugushimiye mwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe tuguhaye ikaze mu mitima yacu kandi ubushake bwawe abari bwo gukora abumva ijambo ryawe bafashwe naryo n'abazaryumva ubutaha bazafashwe naryo kandi iri jambo ritubere impamba dufasha mu rugendo tujya mu ijuru byamaje mu izina rya Yesu amen nkuko nimaze kubabwira tugiye kureba ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka Yohana tuzabireba ubutaha ariko hano tugiye kureba mu uko bwanditswe na Luka igice cya 13 ku murongo wa 6 tugeze ku 9 umutwe w'amagambo uravuga ngo umugani w'umutini warumbye kandi abaciriye umugani ati hariho umuntu wateye umutini mu ruzabibu rwe bukeye araza awushakaho imbuto arazibura abwira umuhinzi ati dore none uyu mwaka ni wa 3 nza gushaka imbuto kuri uyu mutini sinzibone uce urakomeza kunyunyuriza iki ubutaka nawe aramusubiza ati databuja ureke uyu mwaka nawo nguhingire nkufumbire ahari hanyuma wakwira imbuto icyakora nutera uzawuci rero ni umugani Yesu yacaga umugani gutya yabaga afite icyo ashaka kuvuga kandi yari afite ababwira burya Yesu yo yari azi ko abamukikije muri bo bose atari ko baje kumva ijambo ry'Imana ahubwo habaga harimo n'abatasi boherejwe na n'ubutegetsi bw'icyo gihe nyine baje kumuneka kugira ngo bumve ko hari amakosa yavuga cyangwa se hari icyo yabavugaho kitabashimishije bityo bamufate bamwice ubwo rero Yesu yamara kubitegereza agaca umugani hano kuvuga ko hari umuntu wateye umutini mu ruzabibu ngo aje kuwushaka imbuto arazibura ariko ngo abwira umuhinzi ati dore uyu mwaka ni wa 3 niwe ni nkuko tubaza kubisoma ariko nshaka kuvuga none aha navuga ngo nawe aramusubiza ati databuja ureke uyu mwaka nawo nguhingire nkufumbire ahari hanyuma wakwira imbuto icyakora nutera uzawuci aha ngaha niho nshaka kuvuga niho numvise Imana impa iri ni ijambo ryerekana yuko hari amahirwe ajya ahabwa abantu bamwe na bamwe ntibabimenye Imana igaha amahirwe umuntu kugira ngo irebe ko hari icyahinduka uyu nguyu uyu muntu yari afite ikibazo cy'uko uyu muzabibu umunyunyiriza ubutaka gusa nta kimumariye kindi kubera ko nta mbuto ariko umuhinzi
ati none data buja umweza ati dore none uyu mwaka wa gatatu nzagushaka imbuto kuri umutini sinzibone uce urakomeza kunyunyuriza iki ubutaka nabana musubiza ati data buja ureke urumva ahangaha wavuze ntabere data buja ahubwo havuze umugaragu umugaragu aravuga ati ihangane mu byukuri mu byo nshinzwe harimo guhinga hakabamo no gufumbira reka nkoreshe nkoreshe inararibonye ryanjye nkoreshe ubumenyi nzi muri uyu mwuga hari igihe ibintu byahinduka none uyu mutini ukabasha kubonekaho imbuto nk'uko bishaka yinginga shebuja avuga ati ndakwinginze ihangane ati mwaka ni wa gatatu nzagushaka imbuto ariko umugaragu aravuga ati databuja ureke uyu mwaka umwaka ari wa gatatu ariko umugaragu asaba ko hari undi mwaka wakongerwaho kugira ngo uyu mutini uhabwe amahirwe yuko hari imbuto zabonekaho noneho shebuja akabyishimira nyine uyu mugaragu yakoze ikintu cyiza cyane yavuze ati mu by'ukuri uyu mutini waranaturuhije ari databuja ari nanjye hari igihe byadutwaye hari imbaraga byadutwaye n'ibikoresho bitandukanye byadutwaye gukoresha ubwenge bwacu kugira ngo dukore iki kintu duhinge byadutwaye ubumenyi bwacu reka twe gutakaza uyu mutini gutyo gusa reka nshaka andi mahirwe yasabye ko haboneka umwaka nibura kugira ngo awuhingire awufumbire ndavuga uyu mugaragu nyine ndatekereza yuko aya mahirwe yatanzwe ndatekereza yuko uyu mugaragu yagiye guhingira mbese yakoze iyo bwabaga arongera asubira muri tekinike ze arongera areba ukuntu yahingira uwo mutini arongera areba uburyo yabikora yenda mu buryo bushyashya yakudetinga ibyo yakoze mbere noneho kandi aranawufumbira yenda yongeye nk'ifumbire nyinshi cyangwa se afite ukundi yabigenje akoresha tekinike ze azi zo kugira ngo umutini ubashe kubona imbuto nk'uko bikwiriye aya mahirwe yatanzwe akenshi abyara umusaruro ariko umugaragu aravuze ati nutera uzawuce niko yavuze ariko ngiye gukora ibishoboka byose ngiye gukora iyo bwabaga ngiye gukoresha ubwenge mfite muri ubumenyi mfite muri uyu mwuga ngiye gukoresha igihe urumva noneho ntabwo umwanya wenda uruta uwa mbere nakoresheje mbere nkuhingire neza nkufumbire nkore iyo bwabaga mbese nepuize ibyo ngomba gukora byose kugira ngo uyu mutini ube ingirakamaro iri jambo rije nk'umugani ariko Yesu yashaka kubwira abantu abo yabwiye icyo gihe nibura ko babyumvise uyu munsi ni twebwe turimo kubwirwa ni wowe nanjye hari amahirwe imana ijya itanga kugira ngo irebe ko hari icyahinduka hakabaho kongera guhingira bundi bushya hakabaho kongera gufumbira urumva guhingira ni ukwanturutona ukareba ukuntu bimeze neza ubutaka ukuntu buriho neza noneho hakazamo n'ifumbire urumva uwiteka igihe ajya duha ifumbire mu gakiza kacu akongeramo ifumbire mu gakiza kacu kugira ngo tuboneke
dufite imbaraga zirutiza mbere tuboneke dushisha kuruta mbere tuboneke dukura mu by'umwuka kurusha mbere tuboneke mbese tutazonzwe tuboneke mbese tubyibushye mu by'umwuka Imana igiye ibikora Imana igitanga amahirwe ikongera igahingira neza umutini ikongera ishyiramo ifumbire ibyo byose Imana igiye ibikora kuri twebwe mu buryo bw'umwuka uyu munsi iri jambo rije ari iryacu twese kugira ngo twese yisuzume hari abari muri chance ya kabiri hari abo ndikubwira abari muri chance ya kabiri yo kukizwa kwabo Imana iri kugerageza none kugira ngo irebe ko hari igihinduka Imana ikuvuga ko igiye kongera guhingira umutini Imana ikuvuga ko igiye kongera gufumbira igiye gufumbira noneho ubundi bushya igerageze ayo mahirwe ya kabiri deuxième chance kugira ngo irebe ko hari igihinduka ariko hepfo ngo icyakora n'utere uzawuca urumva yuko harimo agateganyo ayo mahirwe aratangwa ayako amahirwe adakoreshejwe you take this process ayo mahirwe ayo mahirwe utayafatije amaboko yombi haboneka ikibazo gikomeye kuko haboneka ikinyuranyo cy'umusaruro wadutegerejwe bityo uyu ngu mugaragu aravuga ati noneho uzawuce icyo gihe nta kundi nta kindi kizaba gisigaye kuko nange nzaba nakoze ibyo ngomba gukora byose iri jambo rero rije tubwira ko dukwiye kwisuzuma umuntu wese yisuzume urebe niba uri guhingirwa umenye ko hari amahirwe ya kabiri uri guhabwa ubwo ndavuga mu guhingirwa mu by'umwuka niba uri gufumbirwa hari igihe Imana igiye dufumbira ikazana ibintu bidushyigikiramo mu gakiza ukumva urimo kugenda wubakwa mu gakiza Imana iburyo igufumbira ikubyibushya ishakisha amahirwe yose kugira ngo nawe rwose ubyibuhe kubera ifumbira iri mu kuza mu buryo bw'umwuka abe Imana iri guhingira muri iki gihe abe Imana iri gufumbira muri iki gihe murabe maso kugira ngo ayo mahirwe muyakoreshe neza noneho nyir'umutini naza azasange ibintu bimeze neza nk'uko abitegereje tujye gusenga Imana ndasaba buri wese ngo yitekerezeho urebe niba higeze kwa amahirwe ya mbere yakoreshejwe nabi ayo kwabonetse amahirwe ya kabiri nanone ari gutangwa kugira ngo umuntu yisuzume noneho amahirwe ya kabiri abyaze umusaruro kugira ngo databuja azamwishimire mwami yesu tugushimira ijambo ryawe ni ijambo rije nk'imbuzi ni ijambo rije gukangura abantu ngo bamenye ko hari abari mu mahirwe ya kabiri yo gukizwa kwabo kugira ngo bamenye ko ayo mahirwe adakwiye kuyakinisha ahubwo ayo mahirwe bayafatisha amaboko yombi kugira ngo haboneke imbuto zikenewe bityo bibigura n'akaga ko gucibwa uyu munsi ndasabye mwami kugira ngo umubare wo gucibwa uveho ahubwo aboneke umubare wo kwemerwa mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera